ikiganiro The Coach RB and Mike Show aho tuganira kuri business mu ngingo zitandukanye. Banzi yaduhe banzi yidusubiriremo ahubwo byihuse. Ariko nanga umugabo yabwiye bagenzi ati giye bati Imana yangikora byose bateha kuri umukino ugena n'ibirenge nkatwa hangaha. Undi ngiye gusenga Imana yanjye impa imodoka murebe mwese. Ati ngiye kubemeza maye ko Imana yanjye ari hatari. Eba agiye mu cyumba cy'amasengesho kuri TV. Arasenga umusoka gatatu ya mora no stop. Ukwezi kwa mbere ukwezi kwa kabiri ukwezi kwa gatatu kugeze batese bimeze bite ati Imana iri mu nzira yatumye marayika tu. Ameza atarapfa kugera batise ya modoka bite Imana yaratinze banje gutembera mu Burundi muri Uganda. Arahagera turumva ati Imana yasanze itari igihe gikwiriye kugira ngo ngiye iyo modoka nyibone. Kumbe igihe yatangiye gusenga Imana yohereje amarayika mu Ruganda. Ebana mugende umutipe umwana wanjye ari ku mavi arimo gusenga mugende mu bikore mu cyemure. Amarayika bagezeyo kwa kugenda kuri gahunda barategereza. Imodoka ushaka n'umuhondo n'umweru n'umutuku ni automatique ni manuel ni nshyashya ni ishaje ni Honda ni Toyota ni Suzuki ni bwoko barategereza ko zaba clear. Yasenga gasaba imodoka gusa imodoka mana mpimodoka ntabwo ngo ndashaka y'umukara ndashaka y'umweru ndashaka y'ubururu marike ni Toyota ni Benz ni shyashya irashaje ifite bezinga kwera uruganda rwuzuye imodoka ishyano ryose. Yego urabona niyo mpamvu nk'iyo urebye muri story ya Bible usanga haba kuki kabiri dukoresha buri gihe ujye wandika vision yawe iri clear ku buryo n'umugenzi n'umuhisi n'umugenzi batambutse babona bakayisobanukirwa. Iyo rebe plan yo kubaka ihema detaye kuri buri kantu kandi tugatuma twari mu ishusho y'Imana twari tugomba gukora nkayo tugakora detaye. Yego ndangiriza ngo umutima w'umuntu wigira imigambi ariko Imana yisohoza ariko numva hari kugira imigambi d'abord. Yego ntabwo uzasohoza imigambi udafite iyo migambi yawe se iri kwemeza bite. Ariko icyo cyatugeraho cyane umunsi ni execution cyane warumbwiye mu kanya ko ushaka kwitsa cyane mu kwibutsa abantu valeri y'igihe. Gukoresha igihe neza. Urabona Mike urabizi ko twanga kuvuga amateori. Yaza kuvuga dukora ari wo warigewe atari uko turusha abandi ariko gusa iyo uvuga teori hari igihe utapago agoshe. Ariko iyo uvuga ibyo ukora ntabwo ari ko ubikora neza kurusha abandi ariko nibura urimo kugira icyo ukora. Yego experience yawe right. So najya nkwereke nk'ibintu nk'uburyo iyo tugeze kuri execution ufite gahunda ufite dreams ugomba gushyira mu bikorwa sibyo. Iyo biza gushyira mu bikorwa rero niho bijya bipfira kuko benshi bahora ba dreaminga tugatekereza tukarota bana tukubaka inzu muri Espagne ariko gutangira gushyira mu bikorwa ugasanga gahunda iratunaniye. Ubushize ubwo n'abandi ujya kurya inzovu yarya agace kamwe wirya agace nta wageza kwikushyira mu nwa yose wapfira. Rero uburyo twabivuzeho ubushize no kuvuga ngo ugomba kureba uti what is the one big thing sibyo nakora uyu munsi kikanshoboza kwegera tuvuge niba uvuga nashaka kwinjiza 700 muri uku kwezi. Ni iki nakora uyu munsi kimfasha kinteze intambwe imwe imbere mu rugendo rwanjye nafite intambwe 100. Intambwe ya mbere uyu munsi ni iyi intambwe ya kabiri ni iyi intambwe ya gatatu no gatangira kugenda watakaza ntambwe right. Yego icyo nshaka gukora kashanga screen hanga ureba nk'ubu ikintu dukora ndagenda buri cyumweru nkareba Bopel sibyo ubwo ni sobukwe data book no ikintu cya mbere urabona ko ni July 1st week sibyo. Ibi ni lot na amazu atandukanye ni ibibanza turimo kubaka ni sibyo. Rero tugakora detaye zibikenewe. Biri mu cyongereza manyihanganira ariko gusa no kugira ngo mbereke uburyo dupanga. Okay iyi nzu ariko tuvuga tugiye kubaka amazu gusa cyangwa tugiye gutravaye turatanga tukayacamo ibice tukarana no kuri buri nzu nibihe byihutirwa mu cyumweru. Dutwara amezi 5 ntabwo tujya kwikora gahunda dukora gahunda y'amezi 5 tugora gahunda y'ukwezi no muri kwa kwezi tugafata icyumweru. Nka rero ejo nagiye kumara nimugoroba icyumweru cya mbere
nko kuri iyi nzu ya lot 23 witwa Gemini ukora umuriro kumukurikirana kugira ngo akore central vac gucekinga n'usiga amarangi, tukajya ku nzu ya kabiri amarangi amatafari, tukajya ku nzu ya gatatu gutyo right. Urabona ko hari details z'icyumweru ibyo tugomba kujya dukurikirana right. Ndabona buri cyumweru kugera kuri lot ya 8 rwose. Aya mazuru uko ugenda ubona tujya tuvuga tuti kuri hakenewe iki cyumweru, kuri iki cyumweru, kuri hakenewe iki cyumweru, none tukafata izi details tukazohereza timu kugira ngo nahite gushyira mu bikorwa right. Kubera tutafitiye gahunda n'abakozi bacu ntabwo bazabasha gukora neza ku murongo, bazagendera mu cyuka hari akajagari. Niba twe dufite akajagari ni gute twe expecting ko abakozi bacu bakora neza? Niba tudafite gahunda ni gute twe expecting ko abo tukoresha bazadufasha gusohoza gahunda zacu? So icyambere iyo tumaze kubikora gutya rero none dutangiye kuvugana nabo tugatangira gukora schedule twakoze y'ukwezi right. Umaze atandukanye uko rero niyo hahindutse gahunda biranyorohera kubona azahanga nkakandaho gani iyi ni Google dukoresha. Urabona iyi ngiyi ni note biroroshye, yego telefone afite access kuri note sibyo. Iyi ni ya Google nta kintu special gihari. None umunsi turakora iki biba biriho kwa kabiri kwa gatatu gutyo tukadushyiramo kuri gahunda zitandukanye right. Ndabona buri munsi hakaba indi minsi tutarashyiraho gahunda tugenda twongeraho uko ubonamo kwitaraho uyu munsi right y'uko kwezi. Tukamenya ngo harabanza iki harakurikira iki harakurikira gutyo right. Urumva no kugira gahunda y'ukwezi ukayikatamo ibicuka cya ku cyumweru wanze ukagenda wongera right. Icyanyuma rero ushaka kubaganirizaho ni app yitwa app Todoist. Ni app nkoresha kugira ngo noneho Todoist ni ubuntu ariko irafasha cyane. Hari ushaka kwishyura 5 ku kwezi ushaka kugira ngo ubone ayandi ma features right. Ariko gahunda za buri munsi ko zishyiramo ikanyibutsa ari ama birthday ari akazi ari iki byose ushaka gusharinga n'abandi n'iki byose right. So nkayikoresha kugira ngo mfashe gushyira gahunda zanjye kugiye right. So iyi ngiyi rero ibi nakoze ahangaha nibyo mfata noneho nkatangira kubishyiramo ahangaha kugira ngo ngende nkosha icyatambutse icyakoze kitakoze icyo tutakoze kubera iki nuko wenda umukozi yarwaye cyangwa ko haba ikibazo nkakimurira ku munsi ukurikiye ibintu nk'ibyo right. Ariko noneho nuvuga ngo icyo gihe tuba dukora ibintu avec with intent. Hari kuvuga iyo irakwibutsa iranyibutsa ikanabiritinga imbese warayikoze ko iyo washyizeho urgence yikora yashyizeho umutuku iyo washyizeho icyatsi iyo washyizeho umuhondo warayikoze cyane warayikoze tuyisibe cyangwa ntabwo warangiza tuyikomeze. So ni ikintu ushaka ko tugaruka gato mbere yuko tuzagufungura za telefone no kugira ngo nubwo tuhora tuganira gushyira mu bikorwa ni gute ushyira mu bikorwa. Fata gahunda ndende uyigabanye uyishyire ku cyumweru mpaka uyishyire ku munsi. Ni ukuvuga ngo ni gahunda ndende ufata ndende ukagenda ukoramo uduce dutoya kandi ukagerageza kugenda ugerageza kureba koko niba wadukoze ukaniyibutsa rimwe na rimwe mu gitondo ukabyuka uvuga ati mfite gahunda uyu munsi ibikorwa 3 yenda nimugoroba ukiyevari ukavuga uti ibi koko nabikoze habaye iki reka mbyimurire ejo ukagerageza kureba uburyo ubirangiza byihuse. Ngira ngo nicyo ngicyo wasaga nk'uvuga muri rusange. Iyi app irakwibutsa kanakuvugiriza indoro iyo washyizeho haza alarme irakwibutsa ikakubuza amahoro ahubwo. Ni ukuvuga ngo ni ubuntu buri muntu wese ashobora kuyitunga. Buri muntu wese kabisa yayigira. Ubwo ngine ikibazo yenda cyaza kuba badafite mobile application bo babigenza bate rero none badafite telefone za smartphone? Ni ugukora liste ku rupapuro, ni ugukora liste ku rupapuro birahagije, ni ugutangira. Impamvu ugomba kugira liste ni iyihe? Ni uko iyo ufite liste wakoze ugenda ucishamo umurongo iki nagikoze iki se ndagikora kubera iki ntaragikora kubera ABC. Okay, iki nicyo gikurikiye. Icyo gihe utangira kugenda ubona results zifatika. Ntabwo ugenda mu kirere gusa ngo ngiye ku kazi ngiye gukora ibi cyangwa gukora business oya
ngira umurongo ugeraho notangiye kumezera resulta. God bless. mu buzima buri wese agira